Clema waramutse. Naramutse neza. Cyangwa wiriwe. Niba namwe. Umugoroba mwiza. Kuri twese. Tunahaye ikaze rero abadukurikira ibihe byose hano kuri Shami TV. Bakunzi bacu rero tudatinze reka tubaganirize. Reka twinjire muri gereza mu ibohero rya Gitega. Tubabwire ibintu byo kuri Alain Guillaume Bunyoni General. General full. Full. Washaka kongeraho Marechal. Clema. Hari bura general bari general. Hari igihe umuntu agukoma ukabuta uranyemeje. Reka nkubwire Clema, ngiye kukubwira ibintu ubona abakunzi bacu namwe mwumvireho, ngiye kuganiriza Clema mukurikira. Ariko urabona ukuntu ateye agatebe. Yego, tera agatebe nkuganirize, nkubwire nkwereke ukuntu General Ngiyome Bunyoni kwereka ndayishimiye kari general sha. Urumva? Akereka perezida buriya perezida ni generali majoro Evariste Ndayishimiye Bunyoni ni generali rifuru hano bari banapropoje kwa marishari bari banapropoje kwa marishari njyewe ndashaka kukubwira ibintu byabereye hehe muri gereza ya Gitega ni Gitega umva ukuntu Evariste Ndayishimiye bamweretse ko bari generali wari generali majoro urumva byahereye hehe rero ibi mu byukuri ibintu byabereye ku ibohero rikuru rya Gitega ntago byoroshye abapolisi baje nk'igitero bagiye ku ibohero urumva bagiye ku ibohero ni gereza yego ari benshi cyane baje wowe n'umukuru w'igipolisi mu ntara ya Gitega uyarazwe twe Variste habogora imana kubisoma bijya bingora kubivuga abo bapolisi bazananye n'abapolisi ibiperereza babiwe n'umukuru wabo mu ntara ya Gitega witwa Venanda Ndayishimiye bazanye n'abakozi abakozi ibiperereza urumva haje abapolisi ubayoboye mu ntara ya Gitega twa Evariste habogora imana aba nabo bazanye n'abakozi ibiperereza bayobowe n'umukuru wabo mu ntara ya Gitega witwa Venanda Ndayishimiye ukurikira abo bose bari bacunganye bidasanzwe uri kumva gucungana kurebana umwe ari kugenda acunga undi buri wese ari kuneka undi baje batizeranye uri kwibuka cyagiye yankuru twababwiye ukuntu abashinzwe iperereza b'u Rwanda bahuriye n'abashinzwe iperereza muri Repubulika ya Kongo bagahurira Rwanda tubura buri wese yarari kuneka undi aba rero nabo baje bari kunekana hagati yabo kubera iki kubera ko bikekaga ko haba harimo abakunzi ba General Bunyoni urumva igikundi kimwe ku kindi nukuvuga ngo nta na rimwe aba bapolisi n'abasirikare n'abashinzwe iperereza nta na rimwe bajya bavuga bati ntawa bati buriya koko ni umwanzi w'igihugu yashatse kugandagura umukuru w'igihugu no kumukuraho anyono ritunga ry'igihugu n'ibiki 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 barabwira ati oyasha ntawamenya wabona uyu mu abangaba turi gutekereza ahubwo ari abakunzi ba Bunyoni byo ku rwego rwo hejuru ugasanga bafitanye amabanga akomeye rero bakekaga ko harimo bagenda banekana bitewe n'uko bavuga ko nta wamenya harimo abakunzi ba Bunyoni abo bari baje rero gusaka Bunyoni ku itegeko ryavuye kuri nde kuri perezida Evariste Ndayishimiye byari byagenze gute ntabwo yumvaga ukuntu arengeye Bunyoni atunze telefone muri gereza iyo telefone rero izo ntabwo ari telefone imwe ni telefone ebyiri inini na gatoya n'amasimukadi ndaje rero nkubwira ukuntu byagenze yayibwiwe ni byatangiye gute rero byatangiye Variste Ndayishimiye agiye kubona abonaka akamesaje kuri telefone yiwe abona Bunyoni yamwifurije ibihe byiza ati mwifurije ibihe byiza kuri ko byumva amurungikira numva umuntu ari muri gereza arafunze yagiye bamusatse nta kintu na kimwe yinjiranye mu ibohero kandi ndaza yambaye umwenda wa gereza ndaza no kukubwira ukuntu baramwogoshe buriya reka manzana nakubwire najya nkubwire yuko imiryango yerekeza ahantu Bunyoni afungiye hari imiryango itatu iyo miryango buri ngufuri buri muryango uburiho ingufuri buriho ingufuri iyo ngufuri ibifite imfunguzo eshatu ubwo urumva ko hari ingufuri eshatu zifite imfunguzo icyenda buri rufunguzo rubikwa n'umuntu utandukanye n'ubikurwundi
ndo buri ngufuri ifite nyirayo buri ngufuri ifite nyirayo ishinzwe all right bishatse kuvuga iki burani nk'umuryetena aha ni bishatse kuvuga cyangwa ngo umuntu niba hari gahunda runaka ireba bunyoni iraza gutuma hari umuntu winjira kwa bunyoni birasaba ko abantu bose batatu bakomba kuba bahari ninga kwa kuni muri banki bavuga bati abamandateur bagomba gusinya kuri isheke no abasinyateur bagomba gusinya kuri isheke kugyanga amafaranga sohoke ni bande bakavuga ngo ni kanaka ni karabudiyoza na mungabe na budesiana habuzemo numwe ntago turi buze kuyabaha aha naho iyo umuntu ashaka kwinjira aho bunyona afungiwe bisaba yuko abo ngabo ko ari batatu bagomba kuba bahari ufungura urugi rwa mbere agafungura ufungura urwa kabiri agafungura kabiri urwa gatatu agafungura kandi ngo barabafite ubakuriye nawe cyane ukontrola cyane iyo systeme yo imifungurirwe rero byagenze gute uyu mugabo arengiye mebunyoni ngo yaba yaroherereje ubutumwa kuri telefone Valise ndashimiye amwifuriza ibihe byiza uri kubyumva nuko rero ishavu ribarirazamutse kwa Ndayishimiye abura icyo akora aravuga ati kuko bimeze gute ni gute umuntu agira gutya akanyoherereza message kandi afunze izi telefone yazikuye hehe ese telefone ubu byagenze gute birabacanga kandi asanga ni ya nimero bari basanzwe bandikirana aki ministre w'intebe arankurikiye umva nuko mu minsi ishize rero hari havuzwe amakuru akomeye y'uburyo umuryango wa Perezida Ndayishimiye waba warateruye amamiliyoni menshi cyane y'amadolari muri banki nkuru y'igihugu BRB muri kere amategeko asohora ayo mafaranga yaba yaratanzwe na generali Ildefonse Habarurema wa undi twavugaga uyoboye Service Nationale de Renseignement yaravuze ngo ndavuze ngo amafaranga ni muyasohore umuryango wa Ndayishimiye urayakeneye ayo mafaranga kugeza ubu ntabwo yigeze atagirwa igisobanuro Perezida Ndayishimiye yarabimenyeshejwe ariko nta gihano yatanze ku bayasohoye kuko birumvikana ko yagombaga kujya gukemura ibibazo byiwe ayo makuru yatumye rero Ndayishimiye asubira gukeka ko bunyoni ari we waba arimo arashyira amabanga hanze ashobora gutembagaza inde Ndayishimiye aho niho havuye itegeko ryo gusaka bidasanzwe generali bunyoni ahafungiwe urankurikiye Ndayishimiye ntabwo yiyumvisha uburyo bunyoni yaba yarashoboye kubona telefone uburyo afunzwe nta ubundi nta n'ahantu byanyura kugira ngo iyo telefone imugereho usibye nyine generali kaba ari generali ibyo twatangiye tuvuga ariko ubundi ntabwo iyi telefone yamugeraho icyambere ari muri mugasho wenyine mwibohero niwe wenyine nta bya bintu byo kuvuga ngo abantu ngo baraganira wena ngo baterane story muri abantu iyo bafunganye nibura nubwo ari igifungo ariko baraganira bunyoni baramufashe bamushyira mu nzu ya wenyine ariko reka nkubwire Clema sha abantu bafunga nabi ariko mbabari rutekereze gufata umuntu ukamushyira mu nzu ya wenyine ugafunga ukamwambura n'igikoresho cyari cyose kitumanaho wenda buri umuntu uramutse umuhaye nk'agatelefone ka smartphone ukamuha na internet wenda akajya yirebera ama internet afunzwe kandi bagomba kumubuza uburenganzira bwo nyine banza wumve ibyo bintu ramutse bamimugeneye buri ariko rusesa abagena bari baramuhaye buri kimwe uziko rusesa abagena ari mu Rwanda bamuhaye na computer bakamuha na internet n'iki buri kimwe cyose urumva rero nka bunyoni wamuha ako ayo mahirwe urumva baramutse baguhaye aka internet ukajya ureba ibiri gucaracara hirya no hino buriya hari ukuntu byakorohera ariko ahanga afunzwe wenyine rero kugira ngo umuntu amugereho nabikubwiye aca ku miryango itatu kandi icunzwe mu buryo bikomeye n'abapolisi nabikubwiye ngo imfunguzo esheshatu z'iyo miryango zifitwe n'abantu batatu gusa abo bantu niyo ngiye kukubwira uwa mbere ni umukuru w'igipolisi mu ntara afite urufunguzo mu ntara yego umukuru w'igipolisi mu ntara yose commandant de police wa muri province wa kabiri imfunguzo esheshatu no uwa kabiri ufite imfunguzo ni umukuru w'iperereza mu ntara hamwe n'umuyobozi w'ibohero rikuru
rya Gitega Josiane Nishimwe abangaba nibo bonyine bafite imfunguzo umuntu uwemerewe kureba bunyoni ni umugore we gusa cyangwa umwana we nabo ntago bashobora kubageraho batabanje gusakwa nibiryo bamushyiriye abapolisi barabanza bakabireba bakabi umva bakabijegajeza bakabiberangura kugira barebe yuko nta kintu cyaba kihishe muri ibyo biryo none izo telefone zanyuze hehe ibyo byo barabikaba babikoramo kwende simbuze ngo bakozamo intoki wenda bakoresha furushete ariko nyine barabigeranjura cyuma nabyo byanashoboka barabigeranjura bakamenya niba nta kintu kirimo aya barabana bisimbiza ku bura ntabwo bamenye iperereza iperereza n'ubizi iyo bari gusaka ntubibuka cyoroshye pa urankurikiye rero uri kumva barabanza kugusaka ngira ngo nimba unabyibuka ubushize naguhaye story y'ukuntu umukobwa wa bunyoni yashatse kujya kumusura bitewe n'uko ukuntu bajya kubona akabona afite telefone ejo kibazo ukuntu byagenze bikabacanga bakakeka ko wenda zaba zituruka mu muryango wiwe byarangiye urumva wibuke ko umuntu ugiye kwinjira mu musaka byarangiye bavuze bati rero uburyo bwo kumusaka ndabona budashoboka kuko ahantu bahisha ntitwahamenye bategeka umukobwa bunyoni gukuramo imyenda yose bari ubusubinjira urajya kureba so wambayuza abate umukobwa w'inkumbise koko arakuramo imyenda koko ajye kureba se koko n'ubusa koko mbega ibibazo ubwo rero yayibona yateje amahane ati ibikindi bicyari kubara baravuga bati niko bimeze niba utemera kugenda wambaye ubusa ntujya kumureba byarangiye atashye hanyuma rero dore ukore ibintu byagenze ntabwo bwari ubwa mbere bunyoni asakwa urumva bahora n'undi bamusaka mu masaha y'ijoro saa tanu z'ijoro cyangwa saa kumi za mu gitondo asakwa nyine igihe babushakiye isaka rero ryabaye mu buryo butunguranye noneho mu mwanya utarumenyerewe kuko urumva niba baramenyeje batenda baza saa yine abavuga ati bora saa yine bagiye kuza noneho baje bamutunguye bunyoni yasatswe isaha eshatu z'igitondo saa tatu za mu gitondo aba bapolisi bahageze bunyoni yarasohowe muri gereza asanzwe arimo wenyine bamwicaza hanze aho n'abandi banyororo bose bashoboraga kumubona hari uwamubonye rero waduhaye ubutumwa aratubwira ati bunyoni ibintu ntibyoroshye agashoki iwe hafungiwe hasatswe ari hanze isakwa ryamaze umwanya utari muto hanyuma abapolisi batora telefone ebyiri nini n'akandi gatelefone gatoya uburyo neza telefone zageze aho hantu ni ibintu bihishe mu buryo bukomeye by'amayobera yego umwe rero mu nshuti za bunyoni wagerageje kuganira n'itangazamakuru rikeya wagiye nyine umena amabanga yavuze ko zishobora kuba zaraza ngo n'abapolisi kirema rero uti byagenze gute uti rero aba bapolisi ngo byabigenze gute yaravuze ngo ko bari bamaze gusaka kenshi no mu byumweru bishize baramusatse ntihagira icyo babona izo telefone zavuye hehe ati nibo bazizanye abapolisi ariko hari n'abandi bemeza ko ari telefone za bunyoni zamugezeho hanyuma rero dore ukuntu generali yakosoye generali majoro urumva urumva ukuntu bunyoni generali yeretse generali majoro Evariste Ndayishimiye yuko amurusha igisirikare kirema rekanze ngutere sitori we nakubwiye ngo tera agatebe wicare utuze nze nkuganirize nkwereke ukuntu iyo umuntu ari generali ubu niba kubwira bati umuntu yambaye ipeti rya generali kandi arikura mu ishyamba gusa generali aba ari generali aragukosora ukibaza ibyo urimo bikagucanga uri kunkurikira noneho rero bakunzi bacu mudukurikire ibi byose kuri Shami TV birumvikana mpamvu mugomba no kugira komantere mushyireho ku byo tuba turi kuvuga kugira ngo ibyo tuvuga nawe ushobora kuba hari icyo ubiziho cyangwa se hari icyo ubitekerezaho buriya biba byemewe gushyiraho komantere ntabwo twe twiharira ijambo bagomba gutanga ibitekerezo rero uti byagenze gute reka tubisubiremo
mu byukuri biragoye kwibaza ko bunyoni yabura umufasha kubona telefone kuko ni umujenerali kandi wari ukaze amafaranga afite ashobora kugura uwo ari we wese yewe n'abamucunze yabagura none se umucunze abamucunze haramuza aho yatumwe ni miliyoni 3 miliyoni 3 kuko amafaranga afite nta kibazo kugwa miliyoni 3 nubwo yaguha miliyari bunyoni asanzwe yarayoboye inzego zose z'umutekano imyaka itari mike mu Burundi urabizi ko yaboye igipolisi yaboye n'iperereza urabyibuka no kubyiye cy'Abadolphe okay subyibuka rero benshi muri mu bari muri zo nzego afite ibyo yabakoreye batashobora kwibagirwa uruhande rw'ibyo yabaye n'umuyobozi ukomeye ku rugamba ku buryo afite abe mu nzego zose z'igihugu uri kurategera uwo muntu kuvuga ko yabura umufasha ni ibintu bitumvikana yego noneho ndayishimiye rero aracyabura ibitotsi umwe mu bakurikirana ibya bunyoni dore ko yatubwiye yaratubwiye ngo niba byarakunze ko bunyoni abona telefone n'ingufu zo kumucunga bashyizeho reka mvuge nti generali yakosoye generali major dosiye ya bunyoni ni imwe mu madosiye yerekana ko mu butegetsi bwa president yishimiye iyo urebye ubona hari byinshi bikigoranye kutumvikana mbafite ubutegetsi ni kwinshi muri iyo dosiye yewe hari n'igihugu ubona ko gicudise na CNFDD kirimo kirasaba ko bunyoni yarekurwa ndayishimiye ntago yorohewe afite urabona ko afite intambara mu mpande zose uri kubyumva rero dore ukuntu uro bikekwa ko telefone zaba zarageze kuri bunyoni kuva habonetse ayo matelefone abiri mu gashobo generali bunyoni ubona nyuma haje no gutorwa simukadi inzego z'iperereza rero ntago zorohewe ntizorohewe na gato president ndashimiye azitegeka gushaka yazitegetse gukora uko bashoboye bagashaka abashyira bunyoni telefone na simukadi mu iperereza nabo bahita bavuga bati buriya ni abapolisi batobata abamucunga n'ibikinibi urumva abamucunga bari ku gitutu bivuga ngo tubwire mutubwire telefone zabagezeho gute zageze kuri bunyoni gute nakabibura noneho rero hari umugore witwa Nonciata Niyongabire wo mu Ruyigi bahise bafunga bavuga yuko ari we waba warahaye simukadi bunyoni mutiro byagenze gusa byagenze gute igihe babona zira telefone ebyiri iperereza ryasanze hari simukadi ebyiri ya Rumitel na Econet Leo zanditswe ku mugore witwa Annonciata Niyongabire uyu mugore avuka mu ntara ya Ruyigi rero none bamaze kumushyira muri gereza nkuru ya Gitega ubwo yafatwaga Annonciata yakoreraga umukire w'Igitega witwa Ciza Bosco ariko uwo mukire yari amaze amezi make afungiwe nawe mu ibohero rikuru rya Gitega yafashwe ashinjwa ibijyanye na za fraude Annonciata na Bosco barajyanwe imbere ya muri chambre de conseil ya sentare na inyuzwe y'Ubujumbura noneho Annonciata dore uko yireguye yaravuze ati jyewe nkorera Bosco Ciza nari jyewe nari nshinzwe isuku nkora nkanamucururiza igihe yari afunzwe yantumye ko musanga kuri gereza ahita ansaba ko namugurira simukadi ebyiri mu mazina yanjye narabyemeye ndazirukankana ariko nzohererezanya n'undi mukozi arazimushyira ku ibohero ati nta kindi nzi kuri izo simukadi Annonciata Niyongabire yasabye nyine kurenganurwa kubera ko nta hahuriye n'ibya generali yari yongeye mu bunyoni Ciza Bosco yarahiye ko nta simukadi wigeze atuma Annonciata Niyongabire uri kunyumva urumva ni umukozi ukora kwa Bosco none biragaragara ko simukadi rero zanditseho na karata karanga muntu niza uwo mukozi nawe aravuga ati jyewe nazitumwe na bosi wanjye ufunzwe none bosi arazigaramye hagati aho umukozi wakoranaga na Annonciata yapfuye kumva ko afashwe nawe yibuka ko ari we watwaye izo simukadi kuri gereza hanyuma ahita yigendera ahita acaho.
noneho rero birumvikana ko harimo harimo ibintu byinshi simukadi rero ya gatatu iherutse gutorwa aho Bunyoni afungiwe nayo irimo irashinjwa ufunzwe witwa Karitsiye Irankunda bakunda kwita Mvugusi uyu nawe byajyanywe mu imbere y'ubutungane ejo bundi bivuga ko rero uyu yimfungwa yaba yarayitumwe na mwishywa we nawe yumvise ko karite simu yafashwe ahita atoroka aca none ninde muntu washyiriye Bunyoni telefone nizo karite simu nawe batose icyo kibazo icyo gihangayikishije Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu arebye uburyo bwose Bunyoni yafatiwemo ntiyumva uburyo bigenda kugira ngo Bunyoni abone umuntu ushobora kumushyira karite simu abanditsweho izo karite simu za Bunyoni bose barafunzwe kandi bagejejwe imbere y'ubutabera ikibazo nyamukuru ni icyo kumenya uwagejeje ibyo byuma kwa Bunyoni mu gihe imiryango itatu ijyana hafungiwe afite umwe wese n'amagufuri atatu rimwe ryose rikagira umutegetsi urifungura umukuru w'iperereza mu ntara umukuru w'igipolisi n'umuyobozi w'ibohero rikuru rya Gitega umugore wa Bunyoni n'umukobwa we bo iyo bagiye kumureba barasakwa bikomeye bagakurwa n'uduhuzo urumva bakurwa n'imyenda nk'uko amasoko yacu tugira babivuga urumva rero ngo nta kuntu buri wese muri abo ngabo yabashyira simukadi ibintu rero byifashe gutyo mu gihe imyidogo ari myinshi mu bajenerali bahoze barwana muri CNDD bamwe ntibakirye umunwa mu kuvuga ko perezida yishimiye abamara amazi mu magambo avuga basigaye bemeza ko donc ngo atabereye gutwara u Burundi hari n'abatangiye kubwira imiryango n'inshuti zabo ko bigoye cyane ko bizagenda mu minsi iri imbere ku ruhande rwa perezida Ndayishimiye hari hamo amadidane akomeye ku bijyanye n'urubanza rwa Bunyoni ndetse amakuru atugeraho kuva ko Ndayishimiye yaba yaratumye imirwa itandukanye kumwigira ingingo zibereye mu rubanza rwa Bunyoni rero icyatangaje perezida Ndayishimiye ni ukuntu muri iyo mirwi hariho yamusabye yuko icyaba cyiza arenge mu Bunyoni yarekurwa urumva urumva nimba abantu batangiye kuvuga ngo arekurwe kandi yababwiye ngo bige ukuntu uri kubyumva yababwiye ati mwebwe mugende munyigira ukuntu uruno rubanza twarukanika bya nyabyo kugira ngo nimba tunamucisha umutwe tubikore neza agiye kubona yisanga harimo abari kumwe batoya bati oya rwose ni mwiyeranje ahubwo uriya muntu rwose azarekurwe Clément urebye rero technique Bunyoni yakoresheje ahisha zino telefone n'amasimukadi abantu bose barabyumva bakumirwa barebye ubuhanga akoresha mu guhisha ya matelefone nubwo hafashwe telefone ebyiri kugeza ubu barakeka ko ashobora kuba afite izindi zananiwe kubona kubera ukuntu n'izindi bazaga bagasaka bakazibura kandi urumva bagerageje gukora uko bashobora ahantu ari harakoze harafunze urumva noneho rero izi ebyiri za mbere zamaze gusakwa bamaze gusaka inshuro nyinshi barazibura igihe cyose bamusatse byatwaraga amasaha hagati ya 3 na 5 ariko ntihagire ikintu babona mwibaze namwe amasaha 5 mu cyumba cy'umuntu umufunze urumva basakaga bitonze basamburaga utwe twose ariko bagataha ntacyo na kimwe babonye reka rero hano tubasangize ubuhanga amaze gukoresha mu guhisha iby'igipolisi kiba kimushakaho urankurikiye icya mbere hari telefone ya Android yari yahisha mu muringoti wa Davabo urumva umva ukuntu ahisha mu buryo butangaje igipolisi cyashoboye gufata smartphone ya Bunyoni smartphone igipolisi cyari kimaze gusaka amasaha menshi kirasaka kibura telefone n'imwe niho rero cyabonye utuzi mu isima munsi ya lavabo iri mu cyumba cya Bunyoni umupolisi umwe arakebwa acomoramo icyo urwo rutembo munsi ya lavabo ujya mu ruhome noneho bakweze gato
babona aga telefone kamwe karaguye kavuye no kuvuga ko ubuhanga bunyoni yari yatoye bwo guhisha telefone kwarukuza ugacomokora yantuze yaravabo ya urumva kino gitembo cyaravabo hano wari ukamire aha urumva noneho agahita hishamo aga telefone ke agahita shyiramo telefone nini noneho akongera agacomeka rwa cya gitembo ntiyagire n'umenye ibyabaye uwo munsi rero yabikoze yihuta cyane kubera yari yumvise abapolisi barimo bafungura imiryango atabyiteze ntiyabona akanya ro keza ko gukura hayo mazi yamenetse hasi yego uri kubyumva noneho rero dore ahandi hantu ro yabihishe yahishe telefone yayihishe mu itoroshi rumva uwo munsi hafashwe aga telefone gato y'abunyoni yari yahishe mu itoroshi ye yafashe itoroshi akuramo amabuye amabeteri niko bahita mu Burundi yinjizamo aga telefone gatoya arenzaho ibuye rimwe ahita apfundikira aricecekera nta ubuze ukuntu byagenze ngo abapolisi bumve gushaka kora telefone aho hantu barabitahuye uri kumva ya kabiri ukuntu yayihishe ubwa gatatu rero yari afite amasimukadi yari yarahishe mu buroso bw'inkweto uri kubyumva ku buryo bajyaga bose ntibashobora kubarabukwa abapolisi batoye nyine izo simukadi mu buroso bw'inkweto za bunyoni rero yafashe udukarite simu atwinjiza mu bwoya bw'uburoso mbega ku buryo nta uzi ukuntu rero abapolisi bumvise ukuntu naho bahashakira urumva buriya abantu bashinzwe iperereza nababa bafite utuntu twinshi batajya bashirira amakenga nabo wonyereka nkubwire Clément abahanga mu iperereza niyisazije arayifata akayihonyora akareba niba nta kamera zaba zirimo cyangwa se ibindi bisasu byaba birimo isazi yonyine niba ashobora gutuma itambuka nabo rero barebye mu buroso bw'inkweto ariko nawe nta wamenya nabwo barabucukumbura basangamo simukadi urumva kandi kuko buriya muri buroso bw'uburosesha buri wese simukadi ukayishyiramo ihagaze ntabwo wamenya ko irimo da ugiye kuborosa niba ukabona kagakuramo urumva rero bunyoni kubera ukuntu yagiye ahisha abapolisi mu buryo bukomeye bakabura ahantu yahishe byatumye abapolisi bamutwara amakaye yose yandikagamo basanze afite amakaye menshi asanzwe bunyoni yahoraga yiyandikira abapolisi bamubajije impamvu yasubije ko ari kwandika igitabo ariko abapolisi ntabwo bamwemereye gukomeza kucyandika ko bahise bamutwara ayo makayi yose yari afite rero bagiye kuyakoresha bamusubiza bati ntiwasanga nitwasanga nta kintu kirimo tuzayagusubiza kuko naho baba bati ntawamenya nabaje mutunga kugeza ubu rero igipolisi n'iperereza bikekwa ko bunyoni afite indi telefone ariko bananiwe kuyitora baravuga bati aracyafite iyindi byanze bikunze perezida ndishimiye rero nawe ntiyumva ukuntu izo telefone zinjiye mu cyumba cya bunyoni mu gihe abamucungera bazwi imiryango ya bunyoni yinjira mu buroko aho bunyoni afungiye babanje gusakwa bagakurwa n'imyenda nta kintu na kimwe cyemewe bemerewe kumushyira vice ndayishimiye rero bikekwa ko mu gipolisi n'iperereza haba harimo abategetsi bamubeshya ahubwo bakaba bakorana na bunyoni mu ibanga rikomeye amakuru dufite akemeza ko by'ukuri mu nzego z'umutekano harimo abatari bake bashyigikije na rero ngo ariyongeye mu bunyoni abo bamushyigikiye harimo no mu rwego rwa generali kuko uko mu gihugu haboneka rero ingorane perezida ndishimiye nawe akavuga amajambo atangaje nako abashyigikiye bunyoni nabo bagenda biyongera noneho no kuriya byagenze ibipapuro amafaranga bakayahindura ibipapuro byagiye bikubita hasi abantu benshi na biriya bunyoni nako ndayishimiye yavuze yuko harimo abantu b'imbyarya n'ibishitani n'ibiki uko kuntu nyine agenda avuga abantu birangira byanze bikunze agiranye ikibazo nabo ubwo nawe rero bikekwa ko mu buryo bukomeye arenga iyo mebunyoni yaba akorana n'abantu bari imbere rwose mu butegetsi
bwa Evariste Ndayishimiye. Evariste Ndayishimiye nawe akavuga ati mfite ubwoba aba bantu dukora na mwoka byaramwe ntago nzi icyo bantekerezaho. Clement wumvise general general yagaragaje mu general yarumpabu yariko yahabuye general majoro kabone nubwe na president ariko urukumva ko nubu ngubu ikibazo kirakomeye kuko kumenya aho zigenda ziva na nyine biracyamubereye imbogamizi. Urumva rero urumva twatangiye tubivuga bunyoni kuba yagira abantu bakorana nubwo baba bamucunze ni byoroshye yabanye nabo yarabayoboye kandi yabaye umutegetsi ukomeye. Ikindi cya kabiri ni umukire ashobora kugura uwari we wese twamafaranga yabaha amafaranga ibintu byose bigacamo aya ya none urumva rero ko ni ikibazo gikomeye kuba afunzwe gutyo nyuma agasigara noneho yandikira umukuru w'igihugu ni sabotage ariko yataje Clement ni sabotage reka ndekere aho nta mwanya urekeye aho bajye muri commentaire nabo batubwire bumve general kuna ari general ubwo tuzagaruka ejo mama.